Wetin be this? Jesus. Fora ndinde. Ongwiki. Fora ndinde sha. Oya, fora ndinde, utarinda utabanza kuhambura intoki ariko. Amanze nkurebe ariko. Oya, fora ndinde. Nkurebe, ndakuvuga, banza nkurebe. Oya, fora ndinde wowe. None se ubu ndamenya izina ryawe? Ntawe, ndi chéri wawe. Chéri wawe, chéri wanjye nde? Osha, ubu naho watuma na chéri wawe. Chéri wanjye nde nyine? Uricara imarima na umva kuntu ndi kuvuga uti. Kamanze nkurebe, kamanze nkurebe. Ngiye kubara gatatu, uratuma hobera ariko kubera ko ndi chéri wawe. Eh, kandi ndaguhobera, ndaguhobera. Uramobera udahindukiye, wowe urahindukira rimwe utarebye mu maso uhita umobera, sibyo? Hariho ufite amashusho se? Yego nyine, ndakuza nkurebe. Wace. Yasura chéri wanjye, chéri wanjye si undi. Chéri wawe nyine nuzo. Wari ushatse kumukinisha rero, inshuti yawe koko, inshuti yawe. Ubu naho naba chéri wawe mwa. Umva, n'ubundi ntabwo ngukunda. No, urankunda se? Urankunda mwe? Ndafaruka. Bahari. Urankunda, naho nkunda. Nakwiyamye, ntabwo ngukunda. Nutankunda ndi buguhe nyoko. Papa, ibiryo byanjye wariye biri hehe? Papa, nta byinshi wangiriye, ibiryo biri hehe? Ibiryo byanjye biri hehe? Biri hehe? Mbwira ibiryo. Kuva vuba vuba umbwire aho ibiryo byanjye biri, ngwino ujye kubigera. Papa, mpereza ibiryo byanjye. Ariko nabyara ishinzwe. Papa, mpereza ibiryo byanjye. Sha, ndaguha nyoko njye, mama, vayo unkunde, vayo Ntabwo unkunde. nagukunda. Jyawe icyo Ndakwiyamye. Icyo wa mugenzi wanjye nakunda nanjye ugomba kukimereza ariwe usize wamukunda kandi. Genda. Ubu se dushoboye ariko cyane, reba ibituza mfite mwa. Biragira ngo utwicire ubukwe, umva. Oya, nawe, oya, oya, oya. Wakwica, ntabwo wakwica ngo. None ikibazo cya kiriya gihugu ni ikirimarima, ntawe ukizi gutereta. Yesu, uramukira chéri. None wawe ngo ni ikiri. Ni ikirimarima mwa, umuntu utashobora kuvuga jotani mwa, igira hino, igira hino, ariko ntabwo uri ikibi. Amaze uwankunze arahari. Uri ikibi, uri gusa nka Uwankunze arahari, wagira ngo utwicire ubukwe. Ndenda kuku Uramwaye, uramwaye. Sha, ubu Ntiwongere no kundeba. Ivaye hano. Ndakwiyamye. Banana mwana wayo, iva hano, nakubitwe n'inkuba wa mabyiwe kiwerewere gusa, ndaguteye nk'urutumbafu ukashahura nyako, ariko uri mwiza shahu, ndagufata amaguru nk'uko reba kuntu uri kwigira nk'urushitani, urundi rudashobora gukunda zakabona ukuntu mfite ibituza byiza. Wetin be this? Hari uzi buri mwiza. Sha, ariko nagaho bahera. Bakubwiye ko uri mwiza yarakubeshye. N'ibi bintu. Ndekuza wa mabyiwe iki kiwerewere. Turabona nabana nawe nuko ngo ndamabyi. Nako shashari. Ntabwo washaka amabyi. Oya, ariko amabyi ugasanga gani. N'ubundi ibyo uri kwigira byose uri kugira ngo umuce inyuma. Iyo, oya, mva nkubwira ariko. Ndamukunda 100% n'uwamusimbura. Iyo nkubwiye ngo Nta urama n'uwamusimbura. Iyo nkubwiye ngo uri amabyi, ngenda ndi amabyi makuru. Naho yaba, ndabizi ko ari hariya hirya, naho yaba. Ubwo rero naho waba Naho yaba adahari. Naho wababara. Nta n'uwabikora, nta n'uwabikora. Ariko se naho wasanga amabyi magenzi gawe. Reza ibiryo byanjye. Ushaka kuzangaha. Mama yasigiye ibiryo none wabiriye. Genda ujye Genda kubirya. ibiryo byawe. Wambwira ibiryo byanjye byo kumeza ibiryo byanjye. Ariko wa mukobwa, ko mbona ujya kurusha ingurube, ntabwo wariye n'abandi bana. Abandi bana si ibiryo wabiriye se wita ngo ni Njyewe umwana. Papa, mpereza ibiryo Njyewe byanjye. ndabahahira, nangiza nkongera ibyo mwasigiye nkongera. Wabwiriye ibiryo, genda unzanire ibiryo byanjye njyewe. Uri kubona se ndabwirirwa? Mpereza ibiryo byanjye. Ibiryo byawe. Oya, mpereza ibintu, nta bintu byinshi navugana nawe, mpereza ibiryo byanjye. Wumvise njye, mpereza ibiryo byanjye. Kutabyibuha uhorana umuhahara. N'akazi nari meze nkawe se. Ariko uno munsi wakoze. Nakuze naho navomye, genda umpereza ibiryo byanjye njyewe. Wumvise, mpereza ibiryo byanjye. Harya mu rugo nta barumuna bawe ufite ko wenda kurya wasanga babure kugira ngo ni Ni njye bucura, ugomba kurya uko bishatse. Wumvise njye, genda umpereza ibiryo byanjye rero. Wumvise, wabiriye uratagata, mpereza ibiryo byanjye. Njyewe nari ibiryo by'abana. Wari ibiryo byacu nyine, n'ibyanjye nakujyana, mpereza ibiryo byanjye. Abagabo barashaka.